Azema abagabo. Ya urakoze. Twishimiye yo kubasanga. Kuri yangana muri mwe. Wicaye hagati y'ibisambo bibiri ya Yesu. Barabasi ninde muri mwe. Nuko twihinahinye buriya katwe twemwe. Wicaye hagati y'abarusiya. Saka duhagarara. Tugukosora. Yabura. Kangire yo. Musevye yangana. Ngane rwose. Okay. Ako ni hane ntago tungana mu bunini. Asubwo abantu baya batwumva barumva tuvuga nk'ibisanzwe kwa kundi kwacu cyangwa tutumikoro twabo ndadukemanga nanjye aka kantu nambaye kanteye ubwoba yemwe bantu bumva gasobanuye muratwumva nk'ibisanzwe cyangwa hari icyahindutse mwikirize bumve kimomo muri kunyumva bantu mukunda gasobanuye mwongeye kwirirwa ngaba rero nibo turi kumwe nabo muri studio ni reka mperi iburyo buri wese araza kwivuga ukwe nta mpamvu nitwa Junior da Premier giti kimizi mirefu magagare amazina ni menshi aka bantu bazi Junior giti ya nge nitwa Ngombwa ndi shyashya ndi mise kigoroye ndi kibaruma mbega ndi na Kampala baranze amazina ni menshi ubundi cyangwa rekavuga iri muranga rimwe andi yose ariko ndi na sherifu w'umujyi wari wose wabukurikiye iki kiganiro wicayemo ubwo mba ndi sherifu w'umujyi hanyuma se tugera ku ishuri mba ndi headmaster ndi na representant legal uyu ni umukwikwi muri icyo kigo buriya izina urishyiraho bitewe n'ugira ngo wereke abo dukorana rubanda n'amaranka tubyitanga ni nkaranka ni inyota buri nyenyeri yose utsindiye uhita uyikubitaho ukavuga uti uyu munsi mbaye admin nige noteri nta musobanuzi mpaye kibari ntamusinyiye ntabwo bacyura umusobanuzi ndi na perezida wabo bakaba visi perezida ubundi muri parlo ubundi akaje mukuramo ubundi muri parlo n'akazi katoroshye kugira tugorora abantu indimi bavuga amagambo kubera ko abaye avugwa ujemo tutamwakiriye ntabwo ari umusobanuzi uvuze ngo sasa ujya ngo uvuge rangi zose wazimenye hari kashe mu muteraho cyane rwose nitwe dusayiningira umuntu tutagusinyiye nta sinyatire ufite Junior atasinye nka perezida birangira nyine ukotoye ukadukorera ugasanga kandi akantu gatukoze twese turakitiriwe Junior ni umupapa papa w'abapapa ni umupapa nyine ufite n'izindi ngo zindi zimushamikiyeho zose yemera kwipevera ngo hejuru y'abandi bapapa uri papa wabo nyine ubwo urumva ndabyumva ababyumvise imana ishimwe kandi nkuza kumva vuba vuba ntabwo uri bungore Junior ndi umuntu usanzwe ndi umupapa koko nko mbivuga ndubatse mfite umugore n'abana bane nabikoze vuba vuba ikindi hagati wa mbere n'uwa kane harimo uwa mbere afite imyaka ingahe uwa mbere afite imyaka umunani uwa kane afite umwaka n'amezi atandatu nibyo nkuko naragerageje mfite karikatirise karikatirise nageraga ku mbere nkabara nkahita njya kumurikizaho ubwo sinzi kugira ngo nivuge ukuntu bwa mbere twebwe ugiye kwivuga ngo uvuge ukuntu ni muntu ki iki kibazo kiba kinagoranye kiba kigoye ariko muri rusange ubwo urumva etat civile yawe nuko uri umugabo wubatse amazina yawe so na nyoko bakwise atari Junior nyuma yawe yandi n'ayandi rero ikintu gitunguranye benshi babitubajije icyo kintu izina rya Junior n'izina nakuze nitwa atari ukubeshya rwose tugenda imbere ya nyogokuru wanjye kuko niba ugihari mu bakecuru bakuze mu rugo n'abasaza niwe niryo zina nyita nakuze nitwa Junior ndarikurana rero niryo zina ryanjye muri mu ndangamuntu harimo irihe mu ndangamuntu nitwa Junior ririmo andi ni amanyarwanda kandi amazina y'amanyarwanda dusigaye dutinya kuyavuga kuko yabaga kenshi yitirirwa nko gutera ubwoba abanzi bawe rero ugasanga riratinyitse ntacyo ubwo reka turebe iryo banditse uwaryanditse yanditse ngo iki harimo Kamurari kuko njye naje niho gutera ubwoba nyine abanzi bakamenya ko bibaye ngombwa nabazengereza witwa Kamurari mbese niyo mazina kuko ari mu ndangamuntu niryo ririmo rwose Kamurari Junior umusaza asimbisha rwose ntago abasobanuzi bajya babeshya buriya nibyo tumeze nk'abatagatifu ubwo hano hari Kamurari hano hari iki njye nitwa Ngombwa kinabiranye irindi ni inyangamugayo ryahamye hari abandi bise inyangamugayo ntiryabahama ariko njye nitwa inyangamugayo ryahamye witwa Ngombwa nde mu indangamuntu Ngombwa inyangamugayo ryahamye Ngombwa inyangamugayo ryahamye niyo mazina y'indangamuntu niyo ari no muri passport nayo bisobanuye ko nayo ifite none se nkubeshye permis none se
ese urunuro rufunguzo rw'akavu mwaje gutera nubwo mwagira nifunguzo kugira ngo mireke abantu uko byibura mufite na modoka ariko nasaba ko akazi dukazi dukora akatwemera kugenda umuntu yicaye rega dukora ntago ntago agira akazi kuko iri kuvuga ngo hano ugiye imbaraga zo kwirirwa ugendesha amaguru bisobanuye ko ugomba kuba ufite ikintu hari n'igihe bayo ngo nka filime wenda bigufatiye aho uri uparika ku ruhande ugakora filime ukava mu yikoze usa amajwi gusaza dufite amamodoka arimo studio tugenda tunasobanura ni ngwabaza ngo tarime ya kabutindi yaje no ubushatse kuvuga iki nyine nawe ubwawe urabyumva imuzi ngo sinikora bitumva ko ndi umuntu wa danje mfite abantu bamborosa bankarabya banyambika byose bitu byumva n'abantamika nyine itumva ko ari umuntu wa danje oya nyine uburyo tubivuga uri umustar ko bisa ku buryo baragusokoza barega umustar n'umuntu wari umustar rumukene ndemba ryo kuba utikoraho ugeze kuri revo harababikora ufite impamvu kandi yawe ubikore ntari cyo tanga ngo bikorwe buri magagara uri kibamba ufite nyine biba byaraje gucamo oya keti wenda iyo sininge uburyo tuyikoresha mu ndivuze ngo sinikoraho ya ntago ari ugushaka ntago ari ubwibone ntago ari ugushaka kwishyira hejuru ngo wenda ni kwa kundi gusa uburi kwentertaining abantu bawe muri kazi kugira bumve ko nyine iyo kibivuga ati sinikora umuntu ahita yumva iyo filime iri kubundi nyirebe umuntu utikoraho nyine akumva ko ufite icyizere n'ibyo uri kuvuga ubizi nyine niyo sense rero yabaye ukuntu tubikora ndagira ngo muhe abantu detaye icyambere rero byibura yisanisha ntabatwara akazi gusa oya reka reka kano kazi natwe ubwacu ibyo dukora uyu munsi kugira ngo duhaze isoko rihari ibana biratugora dukora filime nkeya rwose ukana comment ariko kero za mbere harimo icyo kirego cyuko filime ari nkeya zema tubonye imana dufashije haza n'abandi batwiyungaho tugakora akazi kimwe bakazana nyine uwo musada wabo w'imbaraga yari gukora kano kazi cyambere w'amagambo ntagara w'amagambo ko twe yaske dukora cyane umutwe kurusha kuvuga tuzatekereza cyane tugatekereza hacu na harubanda na habafana na ni hanini rero akazi ukuntu tugakora cyambere buriya muri bayibuli haranditse ngo ugize imana agira umuhamagaro ukawumenya ni umuhamagaro tuba twaratoranyijwe muri twarimo n'abatagatifu kandi nta mutagatifu benshi urabizi rero uza kuba warahamagawe uri umutagatifu none ikindi unasobanukiwe uri intiti urabyumva uri intiti kuko ntabwo wawe ntabwo kugira ngo filime uyikore kandi tubigiye se yasobanura byinshi kurushaho njye filime mangiye gukora mba mbara ko umwana muto azayireba urumva umuntu mukuru akayireba kandi abo bose ngombe mbemeze kugira ngo nibareba ko bumve ko bifite ireme ko ntabwo ukora filime utangiye uvuga iki mukanya ugiye gihindura iki ngiki mukanya ugiye gihindura kiriya umuntu yumve ubeshye abakire ibyo filime ugiye kuvuga amateka yo tuvuga ya filime bakire ibyo kino muri Congo utayazi utanazi Congo iri hehe utangiye tutangiye mu gihugu cya Congo muri Amerika y'Amajyepfo icyo gihe uvanga ibintu usanga ijambo umuntu avuze urusobye ko ritari ya keti kugira ubyumve neza wenda no kuvuga ngo gusobanura filime ntabwo ari ukugenda ufate filime upfe kuvuga gusa bisaba nyine filime nimba bayikinnye ntabwo abayikinnye bari bujye muri detaye bavuga amateka yose gusa nimba bavuze umwaka nimba bavuze insanganyamatsiko bagiye gukina iyo filime akenshi usanga nyine turasoma tuba tuzi utuntu duhora twiga nyine kugira ngo abantu basobanukirwe bisaba ubuhora wiyapudetinga ku tuntu twinshi tugiye dutandukanye ujyane n'isaha igeze aho yahoze ku buryo mbega n'usobanura umuntu avuga ati ibi bintu arabyumva.